Mwaramutseho pasiteri bose base pake y'iminembwe, ndabasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Nije pasiteri Bacuba hani Bukavu. Ku minsi itatu y'ukwezi kwa karindwi mu 2025 nifuje kubagezaho iki kiganiro. Icyo kiganiro kikurikiranye n'amagambo tumaze iminsi tuvuga tuganira ku byerekeye kubabarira makanisa yacu, kuko mubizi kuva mu 1997 muri conseil d'administration no muri assemblée générale ya CEPAC ikibazo cya Kadezi na CEPAC cyararangiye. Habaye imbabazi kandi bivugirwa mu ruhame, haba amatangazo kandi abantu bose bariho bari barajunisha barabibonye. Hanyuma inzandiko ziraza zishwe mu matorero yacu yose, mwarazibonye, mwaza zifite. Ngarutse ndaje ndazitangaza, nubwo bamwe batabivuga cyane kuko byari bikwiriye, ntibabyumvishe rimwe. Ariko nanone basabye ubwa nyuma kubabwira ngo ibibazo byose mugende mubirangize mu makanisa, kandi mubirangize rwose burundu, mushire mu bikorwa icyo kibazo kirangire, cyo kuba kandi ibibazo mu matorero y'Imana. Nshingiye ku ijambo ry'Imana ryo muri Matayo 18:25 n'Abakolosayi 3:12-17. Ijambo ry'Imana ridusaba ngo tubabarire ubuzima kondisho. None ga rero bavandimwe bakozi b'Imana, ubu ikiganiro cyose cyaje cya nyuma cyo kubabwira ngo ibi bibazo mugende mubirangize hagati y'amatorero. Twabivuze kenshi murabizi, nayo babwiye kandi nabitangaje, none namwe mugende mubishyire mu bikorwa, habe amahoro mu matorero yose. Icyo ni ikiganiro cyanje, mbasabye, mbinginze, nshimikiye ku ijambo ry'Imana ngo icyo kiganiro icyo kibazo mukirangize. Ndongera kubaza ubundi butumwa hamwe n'amatorero yose, ariko kanisa ya CEPAC yose, iri niryo jambo ryanjye mbahaye, nkukorana namwe, nkukora gushinzwe Departement d'Evangelisation n'ubuzima bw'itorero muri CEPAC yose, nkubivuze mu izina rya CEPAC no mu izina ry'amatorero yacu. None ga mugende mubishyire mu bikorwa ubundi butumwa mbasabye, kandi ndabifuza kugira ngo mwumve, kuko njewe habe namwe ntawiteguye kuburana n'Imana no gupinga ijambo ry'Imana. None ga mubwire amahoro y'Imana, kandi mubyumve amahoro y'Imana abandi namwe muri zose. Imana ibahe umugisha. Nitwongera kubonana ni byiza, nitwongera kubonana ni uko tuzaba duhurira mu ijuru kubemeye kugenda kuko ijambo ry'Imana rivuga amahoro y'Imana abandi namwe. Murakoze. Nyuma yaho haje kuza igihe cy'amacakubiri nk'uko wabivuze uti hadutse Kadezi. Mu yandi magambo, iyerekwa amayerekwa wabonye yatumye utekereza ko uruhare rw'Ikabera mu macakubiri, mbese urabona Ikabera ariho ashobora kuba harazanye amacakubiri, ariya macakubiri yo gucikamwo kw'amatorero no gutandukana kw'abantu, ariya madivizi yose ari hagati mu bantu mu bizera, urakeka kuko bishobora kuba byaraturutse mu myumvire y'Ikabera? Yego yego. Nje uko mbibona rero, uko mbibona rero naganiriye n'umusaza Dawuti Makoma, mubaza ukuntu yashangiriweho raporo. Cyari igiterane cya Gitwaza yaherutse mu Minembwe, kuko yashakaga kumbaza, yari afite amatsiko yo kumenya icyo ntekereza hejuru yuko nivanze n'abarije ngasengana nabo. Amaze rero abimbajije, nyuma yabwo naje nibwo nafatiyeho igitekerezo, ndamubaza nti ariko se mbwira koko, ese kuri ruhe igitabo gushanyiriweho raporo warujanye? Arabwiye ati reka mbikubwire, tinajanye raporo kwa Rwigita. Maze kubashika ninjiye muri biro ye muhereza inzandiko za raporo. Maze kumuhereza inzandiko za raporo ayisangamwo iyombi gusaba amasomo. Sinibuse niba yarambwiye ngo naya Rukombe, sinibuse neza ngo hazamo raporo y'ibyo yari yajanye. Ariko rero bikaba biri mu icyo gitekerezo cyo gusabya nimba ari Rukombe, sinibuse neza, ariko ntekereza ko ariyo yarasabye ngo amasomo, ngo nayisubire amasomo. Ati ubwo maze asomye iriya raporo aserutse kuri ka kandu ahita arakara cyane, amarakara yamuhaguruka aja kunkubita. Uko ni ukuri mvuga rero, ahaguruka aja kunkubita, ngiye yo nkubise bimwanga mu nda,
ya mafata ya nzanzandiko arashyanyura irya raporo arashyanyura amaze kwishyanyura akazambwira ngo ariko abanyarwanda batagira ubwenge abanyarwanda batagira ubwenge muzageza hehe ku nsumbu narababwiye ngo community twigiye iduha ubufasha none n'amasomo yaduhaye ntitugishoboye kuyarihira none se kwaze gusaba ayandi wongere amasomo ku yandi mugira ubwenge mu banyarwanda mwemuza musumbu wasi nababwiye ngo amasomo akwiye kuba yangaya nta yandi twongera kuko nayo dufite tutagishoboye kuyari ati ahita yinjira mukumba yinjiye mukumba nibwo nafashe inzira ndamanuka ngo asohoke abajije yumva kerangeze uvira ati icyo kintu gitera abarenge bose akababara nibwo namaze kugera imuhira baza kumbaza amakuru nibwo haje kuvuka igitekerezo cyo gushaka ikanisa rya Kadiza ati dukorera inama mu Minembwe turayisoza dukorera iyindi kukabara turayisoza dukorera iyindi iyindi mu iyindi kandebe dukorera iyindi mu Kagogo sigaye nibagirwa cyane kandi ibindi mu mutwe dukorera indi mu Kagogo yo gusoza rero yuko dukwiye kuzuza kugenda atamaze rero tukajya mu kiganiro abacu b'abanyendondo bagasohoka bakaje hanze bakagira kandi kanama uwo ni makombe bimbi simbe data ni wari warambwiye ngo ubeshere wapfuye afangawe niko yarambwiye akagani yashaka sinabeshere amakombe ngo yuba atagihari uko ni ukuri mvuga rero atamaze rero baje hanze bagasaba bakiyumvika ko inama bagasaba bakagaruka tukabana mu nama twagera ku ijambo rikomeye bagasaba bagasohoka bakaje hanze ati nari ndi kumwe na Ndagiro nza gufata tuja gufata igitekerezo turavuga ngo aba bacu nta kindi bariho ko barashaka ngo ikanisa nirisohoka aribo bazaba ba nyiraryo naho twebwe tubabo hasi ati mbwira Ndagiro ngo dusubire dutahe dukirire kuri ati twamaze dusohoka turagenda tugeze imuhira rero nibwo twase gukora indi nama turavuga ngo aba bacu babaye abanyabwenge twujana nabo ikanisa twuba bayoborwa ariko ntituba tukiyoboye kandi igitekerezo twa kuyobora na twese duhitamo guhitamo kuguma muri sepati ati tuguma muri sepati ati nguko uko twabaye muri sepati kandi aza kumbwira igitekerezo arambwira ati nubwo nawe usengana n'abandi wowe wamashije ati ariko naje ntiwambona hano muri iki gitaramo cya Gitwaza ati nakijemo batabishaka abandi bo babaye cyane ati ariko nzukibamo kugeza gisoje kirangira twari tukirimo wari umunsi wa gatanu cyari gikwiye gusiba niposho habaye niposho mu gitondo buca bavuga yuko Muganwa atabarutse pasiteri Muganwa biza gutuma ava muri icyo giteraniye aragenda ariko yari yambwiye ati hejuru ya Kadezi ndi mukubwira abacu ngo nimureke tubirangize Kadezi yarababaye bidasubirwaho bitazosubira kwiga none se ni ibiki turiho mureke dukore itangazo dusabane n'abandi ngo baje kumbwira arambwira ngo nkeke ushaka kwisubiza amadara uwo ni makombere nkeka wumva ushaka kwisubiza amadara ati numva ngiye kugira akavuyo mpita mbabwira ngo basi nimukomeze ga rero mukore ibyanyu mushaka igihe cyanjye cyo gutegeka ndakihoreye dawuti none rero yatabarutse kamaze umpaye numva mfitiye amasiko niko ndibaza ngo se icyo gitekerezo yatanze uwo munsi numva mu mitekerereze ese atabarutse yabivuze iki urumva Kadezi nimba ivuka yavutse mu biganza bye kandi si wari ukwiye kugenda ntacyo abikoze kuko Kadezi yakoroze ikanisa iraruha yigisha n'abandi gukora ibintu bitameze neza none n'ubu mfite amasiko yo kumenya icyo yavuze hejuru ya kiriya gitekerezo uwo ndusha kuba yarakurikiye ubuhamya bwiwe azamfashe nduhu ku mutima ariko bacoba n'intwari aje gusoza yavuze icyari gikwiye kuvugwa yabikoze neza cyane n'ubu mfite akadiyoke kavuga yuko Kadezi yaba ariwe utazasubirwaho asaba abapasiteri ba Minembwe bose n'abandi ndetse bandi ba kominote ngo bakureho kiriya kibazo badakoresheje amakondisiyo kuko ijambo ry'Imana ariko rivuga uzobishaka baranabizi barabyirengagiza
ariko basukuri naho ku rwa Maria murero Maria mu simbyemera yuko diriya jambo ari we bishingiye kuko umugabo naganiriye n'umugabo bitacyondogorwa mubajije ukuntu numvaga makuru yuko yabajije Maria yaramubajije ngo si kibazo cy'akadezi kizageza cyane wundi cyondogorwa ubwo rero twarahandu mu kiriyo cyasadoki kandi mwene gatambara hariya mu Rwanda aza kumbaza igituma sengana n'abandi kuko nabo batabyumvaga neza ndabimusobanurira maze kubimusobanurira nza kumubaza ntari ko siko numvise amakuru yuko hari ikibazo wabajije Maria mu cyerekeranye na Kadezi ndi wabinsubiriramo aza kumbwira ngo ni koko naramubajije kandi sinanije nyine nari kumwe na Nkomisi ya Makangata uriya ukuru n'umupasiteri nari kumwe na Gatemi twari abapasiteri batatu barukumbi rero tumaze gushika nza kumubaza ndamubaza ngo ese ikibazo cya Kadezi kizageza ryari ati Maria mambwira ngo ese ikibazo cya Kadezi muzamutekereza ko njye watenze Kadezi uwo ni Maria murero muzamutekereza ko njye watenze Kadezi ati turabizi aramubwira ngo Kadezi yatenzwe na kominote ese kominote niyibabarira ikizaba gisigaye ni igiki ati turabizi nyine atabindi muzamubaza ni iki urabyumva se mwabyumvise turabyumvise nyuma yago rero nza kubaza Nkomezi ubwe abinsobanura gutyo mbaza Gatema abinsobanura gutyo uko koko kwabaye kuri koko ariko rero kuko bariya bagiraga mayeri nahaba na mirimba ubwayo cyari kigu kimeze nk'ibindi ariko kuko cyari gihe gisenya amakanisa baje kubucishamo igitekerezo baramubwira ngo uba nk'uwucitikisha aravuga ngo mirimba ntigira imana ariko iyo tutajya kubwira imana wa munsi intambara yari dukubiyeyo twasize amakaya y'abasoda atugose turahaguruka duhagurukana n'akacu koroshe hagiye hasigara ko tudashoboye mana ishimwe cyane iyo tutagira imana tuba twarahavuye twese duhaguruka umukwiro n'abari baboshe bacu barababohora basigara batoratura twasigaye ikaza abasoda yari murerwa ngombe turagenda mirimba yitaje kugira imana turatwara abanye Sodoma ni goma ariko kuko imana dusenga yari kibyushye ariko rero icyo nashatse kuvuga iyo bajaga kubona hari ikintu kigoye bashaka gushimangira ngo ikomere cyane bitabazaga Mariamu nza numva ari byo kuko mujya mu kanwa kamwe Jehova ibintu bibiri Jehova ngo ikomere niba bari byabishize ngo asavuge ngo Kadezi izababarirwa nuko yagarutse muri sepaki ibyo bintu bibaye bibiri ukuri ga nta kuba guhari bazagenda babirebe na shundu mu rwasha hari Nkomeza arahari Gatema arahari ntibarapfa bazaba babasi barabimbwiye nabisobanukiwe neza kuko ukuri kw'ibintu iyo bashaka ngo ikintu bagikomeze cyane bavuga yuko Maria mutari gutanywa yuko ari we wabivuze nuko rero urakoze cyane mzee udusobanuye neza cyane kubera kuko abantu niho bagira ikibazo ku macakubiri yaranze abizera amatorero y'iwacu ko abenshi babibona nk'aho byaturutse Kabera ariko nshimishijwe n'icyo gisubizo cya Mariamu yavuze ngo kominote niyo yatenze Kadezi ni kominote ya sepake mbese yatenze Kadezi kandi kominote yarababariye nta kindi yongera kubazwa mu yandi magambo yose ni amakominote kandi arimo mwabizera bose nta mpamvu yo kuvuga ngo iyi kominote yirege kuri iyi kandi harabayeho ibibazo kandi ibibazo bigafatirwa umwanya bikaganirwaho bikarangira abantu rero bagifite kunena abandi bumvireho ubu butumwa bwawe bubagereho uvuga ngo uwizera wese nka kwa kundi Petero yavuze ngo ndabimenye neza kuko uwizera wese uwatu izina ry'Imana wese ahari hose kizera Imana agahabwa umwuka wera nta mpamvu yo kumwima amazi nta mpamvu yo kumutenga niba umuntu wakiriwe na Yesu kabibona kuko yizeye Yesu ni ngombwa rero kuko twese tugomba kumwakira ni message nziza cyane kandi shigikiwe na bwa na rya ishuri rwaduhaye abantu niho bagira ikibazo ku macakubiri yaranze abizera amatorero y'iwacu ko abenshi babibona nk'aho byaturutse Kabera
ariko nshimishijwe n'icyo gisubizo cya Mariamu yavuze ngo community niyo yatenze Kadezi ni community ya Sepak mbese yatenze Kadezi kandi community yarababariye nta kindi yongera kubazwa mu yandi magambo yose ni ama community kandi arimo mwabizera bose nta mpamvu yo kuvuga ngo iyi community yirege kuri iyi kandi harabayeho ibibazo kandi ibibazo bigafatirwa umwanya bikaganirwaho bikarangira abantu rero bagifite kunena abandi bumvireho ubu butumwa bwawe bubagereho uvuga ngo uwizera wese nka kwa kundi Petero yavuze ngo ndabimenye neza kuko uwizera wese watu izina ry'Imana wese ahari hose kizera Imana agahabwa umwuka wera nta mpamvu yo kumwima amazi nta mpamvu yo kumutenga niba umuntu wakiriwe na Yesu kabibona kuko yizeye Yesu ni ngombwa rero kuko twese tugomba kumwakira ni message nziza cyane kandi shigikiwe na bwa narya ishuri rwaduhaye ikindi ngira ngo nkubaze niki gituma kugeza ubu ngubu niba community yarababariwe kandi niba yarababariye community ya Kadezi yarababariwe community ya Sepes ya Sepak yababariye Kadezi niki gituma kugeza ubu ngubu abantu batagenderana badasengera hose kuko uragaruka ku ijambo rivuga ngo abantu barakubona wowe wemeye usengera hose kandi niba kumva abo bantu twakora iki twabamarira iki twabafasha iki kugira ngo habeho kwakirana nk'abakristo dufate ku bibazo byarangiye tubabarirane twakirane dusengerane icyo wababwira message wabaha kugira ngo ibafashe kugira ngo noneho habeho gusengerana hatariho inzitizi hatariho biriya bisukuta zose ni impamvu zose zituma dusengerana tubikure yego mu byanditswe byera igitabo cya Matayo 18 umurongo wa 15 aravuga ngo umwe n'isura nagucumura uzamugenderere ngo naramuka atabyumvise uhamagare undi shyango babiri kugira ngo ubuhamya bwa batatu bugere kuri wa muntu kuko mu mategeko ya Musa ariko byavugaga ngo kandi naramuka atabumvise muzamuhubise itorero itorero naryo rimuhonye nananirana abe nk'umunyamahanga niko ijambo ry'Imana rizarivuga ariko rero uko mbyumva Sepake bacoba watambutse uriya mugabo w'ifura namubajije hejuru yakiriya gitekerezo cyo kubabariya Kadezi yarambwiye ngo icyo giterane twari tukirimo turi abantu 600 cya Sepake inteko ziriya bakora nyine zo kurangiza umwaka baje gufata izindi nshingano ati twari abantu barenga 500 Kadezi araza turayibabariya ku mugaragaro handikwa inzandiko zivuga ngo Kadezi yababariye ati naye arazisoma ngo zisome baramwamagana biza gutuma haguma gukomeza uyu mwuka mubi kugeza munsi uyu mwuka ariko ku minota yarababaye tibiza ndasubirwaho kandi kindangaza bamara kugera ibukavu bagasengana na Kadezi bari abapasiteri nyine babesha abagore ariko bagenda iriya ruguru mu bagore n'abana bakavuga yuko ngo Kadezi itababaye ariko basengana nayo iriya n'ahandi za bukavu simbesha rero ngenda mbikurikira imahanga natwe tutangiye kugera ariko rero hari akantu kariya kantu kuko utababarira ni akantu gakomoka kuri Satani niho gakomoka rero kandi mu mitekerereze y'abantu badakijijwe imitima iyo bakoroganye n'undi akantu gatoya ntibashaka yuko kava n'ikindi gihe kimwe biregana bagacisha hejuru muri ubwo butumwa bwa Matayo mirongo isura 18 umurongo wa 35 havuga umugani w'umugabo w'umukire washatse guhamagaza abantu yari yarahaye amafaranga y'amakeredi niko ntekereza nyuma yabwo bagenda bayazana bageze ahantu haza kuza umugabo umwe bamurega yuko yamaze umutungo wose Yesu amubaza uko yamaze umutungo aravuga ati warashize none gawe unyakurama mbabarira nje gushaka wa mugabo toya banza ureke numve ibyo washaka kuvuga nibagufate uje muri prison bafate umugore wawe n'abana n'umutungo wawe wose bawugaruye ubeseze kuzageza iyo uzabyishyura byose uwa mugabo aragaragurika hasi cyane ababaye cyane niko Yesu yaciye umugani nyuma yabwo ngo wa mugabo aza kumugirira aramubwira ngo genda basi umutungo ndaguhebeye genda ubwo usabye imbabazi genda uhera aramubwira ngo uku niko bazamererwa aja gusoza icyo gitekerezo musa agende mwasume muhitondeye
yego yego ni 18:35 haravuga ngo niko bazamererwa abantu bose batazababarira benisi babikuye ku mutwe bazaje mu zuzi mbohere nuko ni ku ijambo ry'Imana Imana igufashe cyane none ga rero niba babarire bakureho ka kantu rero zibasabwa kubabarira barababariwe ibyo byararangiye ariko niba kureho uriya mwanda uba hagati mu bakristu uveho abantu basabane basenga Imana nabaye bagenda bashikagurikamwo bandi babigana bahagarare murakoze cyane tanze inama nziza yubaka itorero inama ijanye no kubabarira kandi kuko nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo utababarira nawe ngo niko Imana izamugenza kuko yanze kubabarira nawe ntazababarikwa turagushimira cyane kuri iryo jambo hara kandi kabazo ngira kandi ngo wenda duhe umuco wabyo hara bavuga ibi bibazo biriho muri iki gihe intambara ziriho kuko zishobora kuba ari ingaruka zo gutandukana z'amacakubiri y'amakanisa ari amacakubiri y'amakanisa ashobora kuba izi ntambara zirimo ziba z'amoko izi ntambara ziri hariya ishobora kuba ari ibihano cyangwa se ari ingaruka z'amacakubiri yabaye mu makanisa bikaba byazana iriya nkoni ikaba ari inkoni y'Imana nawe ni ukubyumva cyangwa yego yego uko njye mbibona byashoboka urabona ahashakirwa amahoro n'imitorero y'Imana ariko itorero ry'Imana niryo ryabayemo intambara nubwo itavushe amaraso ngo abantu bapfe ariko bapfuye mu mitima nabyo bimeze kabiri imitima yasenywe nk'aba yamazu yasenywe imitima yanyazwe ibyishimo nk'azankazanyazwe kubera kiriya kintu iyo abantu bahuraga batisenga bateranye baranezerwaga bakishima bagasabana ariko bwa busabane bwarashize ndi mukubona iyo twagiye mu kiriyo twamara kugera mu kiriyo cy'umuntu witabye Imana w'umukirisito wo muri ariya makanisa yandi tubana atari sepake abantu bamara gushika bamwe bakaja mu mazu bakikingirana mu mazu abo bita bariya bita bakomite na sepake bamwe bakaja mu iruri rimwe abandi bakaja mu rindi na bene uyu nguru wamashije yabari muri cya giterane yashika akanuma agasa n'umuntu waje kwiba kugeza igihe musohokera mugenda ngabona biriya nabyo n'indi ntambara yateye itorero kandi ariryo rya rumuri rumurikira isi niko byari bimeze kiriya nacyo birashoboka ko cyoba kirimo hoba harimo n'ibindi nza numva mu mateka yuko abantu bananiwe gutura amaturo akwiye bagatura bene burya bunanutse bupfuye nabi ntibanabyuzuze n'ibyo batanga inka zibe zo kureba amahembe gusa abaturanyi bakabana badatizanya kandi izo nka zari dusange ku batutsi ibyo nabyo byashoboka umuntu yagurisha inka abandi bakamukaba bagahaha ariko umuntu yagira urubanza yabuze n'icyarya akajya gusaba iyo kurya ariko ibyo byari byarashize ariko baguma kurunda inka ngo zibe amajana kandi zitagira icyo zimari abandi birashoboka yuko zokubitwa imboni nabyo ariko zaranakubiswe narabibonye hariho byinshi uba hari n'ibindi byaha ariko twizera yuko Imana nyirivu twayinginze yabishobora yakoze cyane dukomeje kugushimira rwose umuco urimo utanga hejuru twahere ku buhamya bwawe tugera ku mirimo y'Imana yakoze muri kiriya gihugu tugera ku itorero ukuntu abantu bitwaye kugeza uyu munsi ijambo rya nyuma twagira ngo tukubaze ni imyitwarire cyane cyane ubu ngubu ikibazo kiri ku bantu banze kubabarira cyangwa kiri ku bantu banze gusaba imbabazi yego yego kadezi yasabye imbabazi byo ntibizasubirwaho nkumva byararangiye ku minota yarabirangije ikibazo kiri kubatababarira kandi rero hariho ikindi gitekerezo gitoya njye nabonye bari abantu b'abakozi bose binangira cyane bari hinkoni ibyo yerekwa numva ndashaka kurisubiramo ngo cyane na ariko hamaze gupfa batari bake kandi bariya dusengana muri sosiyete nabibabwiye neza bazaje kwibabaza bitari byabarira nababwiraga yuko bariya bose binangiye imitima bagenda bigisha amacakubiri no gukomeza kiriya gitekerezo bose bazapfa none hamaze gupfa batari bakeya barabizi bariya bakoze dusengana muri sosiyete habaye umunsi umwe turi mu giterane tugisoje mu mugoroba twarisharanye nabo mbabwira indoni bazagende babaze pasiteri Mukenza
bazaba se pasteri pasteri wa gahwera bazaba se kagiki azaba basobanura neza bamaze gushira iryo yerekwana naheretswe yuko bariya bose bagenda bigisha amacyakubiri bose bazapfira gushira birumvikana n'ijambo ry'Imana rirabisaba iyo umuntu yagendewe inama akanga kuyumvira ashobora kubona inkoni y'Imana biranditse mu Bakorinto ba mbere igice cya gatanu aho Pawulo yanditse yandikira abizera b'i Korinto arababwira ngo uwo muntu wakoze icyo cyaha narangije kumucira urubanza ngo mumuhe Satani yice umubiri hanyuma ubugingo bwe buzarokoke ku munsi w'Imana birashoboka kuko rero umuntu yakwinangira kinangira kandi agakomeza kuba ikibazo ku bandi bizera Imana yakubwira umukubita inkoni akava mu mubiri umurimo w'Imana ugakomeza kugenda neza mu ijambo ry'Imana buriya mwene data turagushimira cyane pasiteri Imana aragukoresheje Imana n'ubungu biracyari mu gukoresha kandi iyi message utanze ifashe abayumva bose ku bijyanye n'itorero no guhamagarwa n'umuhamagaro n'ubumwe bw'itorero harimo amasomo menshi cyane kuko mu ijambo ry'Imana kominote ntayihari yaha nahabaye nta kominote iruta iyindi ariko gusa abantu bajya bitwaza ibyo bakoze bakabigira kominote bakabigira ubuyobozi bakabigira ubutware bakabigiramo inyungu bakabyitwaza kigatuma bacamo itorero nibyo kandi Pawulo yagarutseho mu Bakorinto ba mbere igice cya gatatu aravuga ngo numvise amakuru yanyu kuko hagati yanyu hari amacakubiri bamwe ngo turaba Kefa abandi ngo turaba Apollo abandi ngo turaba Pawulo abandi ngo turaba Kristo atari ko twese turaba Kristo twese turaba Kristo ntabwo twapfiriwe na Apollo ntabwo Apollo ari wadupfiriye ntabwo Kefa dupfiriye aravuga ati rero simbita ukundi ndabita kuko mukira abana muraba kamere kuko hagati yanyu hari amacakubiri rero ijambo ry'Imana rwose ntiritwemerera kugendera mu macakubiri ahubwo riratwemerera ngo tubabarirane hanyuma tubwire ubumwe bw'abizera kuko twese muri Kristo turi umubiri we Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha rwose tufashijwe n'amagambo duhaye kuko twese turi ingingo z'umubiri umwe twese twabatijwe mu mwuka umwe wa Kristo twese dusenyera umugozi umwe ni inama wahaye nziza cyane abumva n'abizera muri iki gihe cya none turagira ngo uvuge ijambo rya nyuma mwaramutse ba pasiteri bose ba sepake y'iminembwe ndabasuhuza mu izina rya Yesu Kristo neje pasiteri bacuba hano Bukavu ku minsi itatu y'ukwezi kwa karindwi mu 2025 nifuje kubagezaho iki kiganiro iki kiganiro kikurikiranye n'amagambo tumaze iminsi tuvuga tuganira kubyerekeye kubabarira makanisa yacu kuko mubizi kuva mu 1997 muri conseil d'administration no muri assemblée générale ya sepac ikibazo cya kadezi na sepac cyararangiye habaye imbabazi kandi bivugirwa mu ruhame haba amatangazo kandi abantu bose bariho bari barajumisha barabibonye hanyuma inzandiko ziraza zishwe mu matorero yacu yose mwarazibonye mwaraza zifite ngarutse ndaje ndazitangaza nubwo bamwe batabivuga cyane kuko byari bikwiriye ntibabyumvishe rimwe ariko nanone basabye ubwa nyuma kubabwira ngo ibi bibazo byose mugere mu birangize mu makanisa kandi mu birangize rwose burundu mushire mu bikorwa icyo kibazo kirangire cyo kuba kandi ibibazo mu matorero y'Imana inshingiye ku ijambo ry'Imana ryo muri Matayo 18 2:35 n'abakorosayi 3:12-17 ijambo ry'Imana ridusaba ngo tubabarire ubuzima amakondisho none ga rero bavandimwe bakoze b'Imana ubu ikiganiro sosiyali cya nyuma cyo kubabwira ngo ibi bibazo mugende mu birangiza hagati y'amatorero twabivuze kenshi murabizi nayo babwiye kandi nabitangaje none nawe mugende mubishyire mu bikorwa habe amahoro mu matorero yose icyo ni ikiganiro cyanje mbasabye mbinginze nshimikiye ku ijambo ry'Imana ngo icyo kiganiro icyo kibazo mukirangize ndongera kubaza ubundi ubutumwa hamwe n'amatorero yose ariko kanisa sepake yose iri niryo jambo ryanje mbahaye nkukorana namwe nkukora gushinzwe departement y'evangelisation n'ubuzima bw'itorero muri sepake yose
nkubivuze mu sinari ya sepaki no mu sinari y'abatoro yacu none gabwe ni mushye mu bikorwa ubu n'ubutumwa mbasabye kandi ndabifuza kugira ngo mwumve kuko njewe habe namwe ntawiteguye kuburana n'Imana no gupinga ijambo ry'Imana none ga mubwira amahoro y'Imana kandi mubyumve amahoro y'Imana abandi namwe muri sose Imana iheze umugisha nitwongera kubonana ni byiza nitwongera kubonana nuko tuzaba duhurira mu juru kubemeye kugenda kuri ijambo ry'Imana rivuga amahoro y'Imana abandi namwe murakoze